Hello. Hello. ¿Cómo me ha ganado Fogue? Servite. Sawa. ¿Amakuros? Neza tu. No sé, Sheri, ¿cómo gushaka mu rugo? Ranchaka no, no, angie kamari. Yego ndo gushaka. Amahoro. Urebye na amahoro. Na amahoro. Ndaje narindi hasi, narindi hasi aho ngaho. Aje mu kanya nkore. Yo voy a tener que tener que. Sawa, sawa. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama?
none se urumva inda ari iyande uko ari we dukundana niwe mugabo wenyine ngira ibyo twakoze nawe urabizi gusa urumva ari iyande ese sheri ubu urumva inda ari iyande ko ari we mugabo mfite kandi akaba ari nawe uzi ibyo twakoze ubwo urumva none ndabigenze ko urumva iyo nda ndayishyira ku bindi icyo bifuza ni uko twakora iki rero sasa nyine ndagira ngo basi wemere inda nyine ukore nk'ibyo umugabo nyine akora nyine ufite urugo ubwo niba urantunga mwese twakora iki kumva ari danje ntabwo byoroshye ariko kandi ikibazo ndaje mbyigeho ndaje mbyigeho rwose ndaje mbyigeho wowe rero nari nshitse akazi niyo mpamvu kubera urukundo ngukunda navuze nti kumwe umpamagare nshike akazi ho gakeya mpita aza nkubiye ariko reka ngende mbyigeho sagaruka tubiganire hari udufaranga nari mfite hano ariko dukeya dukeya hari duke cyane ra ngiye kuguha guhangana reka ngo icumi makumyabiri se katarimo ngiye no gufata n'akambuto kansubiza no kukazi reka ngo icumi wowe uze no kumpamagara nanakohereza no kuri telefone n'amafaranga ntubizi twebwe tuba tubika kuri banki nta kugenda n'amafaranga wapi ntubizi ikibazo nagibazo sheri cyambe nuko wowe ni umwana nyine ntubizi se ko nagiye kuguramo imbuto n'amaji ariko ibyo kurya byo nari nyine nta kibazo wowe sawa rero nta nubwo namerekeza se ayo ntacyo genda nyine ngo nuza kugaruka turafashe sawa ugira umunsi mwiza yego nawe umpamagare na wa mukapiteni w'umukinnyi buriya we ndabizi agira n'ibifaranga niho urama menshi ndabizi ayinda bazayirera bose kuri bane alo sheri bite uri hehe se ko ngushaka sawa ndagutegereje ihute ndabyoshye kabisa amafaranga menshi menshi uyu munsi nanjye agira kubyeyi ni byiza kabisa umeze neza umubiri ntabwo umeze neza ufite ikihe kibazo ngo kera nyine tutarinze gutinda iminsi yashize nibwo nagiye kwa muganga ngiye kwisuzumisha nyine kugira ngo ikibazo mfite ikaba ari iyanjye se sheri niyawe niyawe kuko ngirangiye nk'igihe twabonaniye nyine ndumva n'amezi bambwiye ko yimaze amezi abiri kuko nari naratinze kubimenya ntabwo uri sheri niwe mugabo umbwira niwe nkunda wenyine gusa ni gute yaba atari iyawe ndihuta rero narengeye mu myitozo urabona nari nabyiteguye no kwanza gusuzugura none ngo dukore iki kugira ngo tuve mu nzira imbaraga z'uko twabonanye nabihakana kwitegura umwana nyine ukitegura kuba papa yaaa ntakunda none ngo tugesere gute reka ngerageze mbe nguhayeho nka senkani niba wifashisha nanjye niho tudorege mu myitozo bataza kumana hajya nimero ya si yayo ndakoresha ya mobile money herwana 58 niyo nkoresha ntayindi oke ndayifite reka tujye ku turwanda ahita mbikohereza urabona akamesaje nonaha cyangwa mbanze mbisoze
Nacho bikore bitaza no kujya mu myitozo ukibagirwa. Vale, la oculta. Sácale un casino.